Irahe bagira gute ushinzwe iperereza wowe? Ayugo nyine ndakubaza ushinzwe iperereza? Tugomba kumenya gatsiko kari gutegura ibi bintu. Buretse uzabimenya umunsi napfuye baje kunshingura. Oya tugomba kubimenya kari umuga uwitwa Isaï kubera byinshi uri kugenda umuvugaho. Ntago namukoze mujisho. Niwe wikoze mujisho ntabwo ari iki. Mhm. Sibyo? Yataza kuza guhikaze bari abantu. Kandi yaza gutanga ubusobanuro bwimbitse. Uyu munsi nta kintu tuba turi kubivugaho. Ntago nahagurukije ibikorwa bimpimbaza. Sinahagurukije ibinkurura igikundiro. Sinahagurukije ibituma abantu bangaburira. Ariko ndeka kuvuga ukuri kuko ntinya gupfa. Harya po, papa yapfuye ufite imyaka ingahe? Nari naravuka. Wari utaravuka. Inda yari igitwizwa. Wabuze kubaho. Narakoze. Ubwo barashaka kunkangisha ngo ufite akana gato agakeneye kubaho. Kazabaho. Kuko nikabaho ku bwanjye kabaho. Ntago dupfa kuko abantu badupangiye urupfu. Na nubwo dufungwa kuko abantu badupangiye kugira gute gufungwa. Na nubwo tugirirwa nabi kubera ko hakozwe inama zo kutugirira nabi. Na nubwo twebwe turi ibitambo bitambirwa abadayimoni ku buryo njyewe Zekiyeli natambirwa imana zabo kirazira. Nta gihano cyo gupfa kibamo. Agihano cy'urupfu kirimo. Ahubwo uri kurutegura uwumva yuko nakwicwa, uwumva yuko nafungwa, reka muhe nimero yanjye ya telefoni. Njye igihe cyo gupfa kwanjye nikigera ukumva yuko ndi mu biganza byawe ugomba kunyica. Uzanyicire ku karubanda kugira ngo nabandi bibabere isomo. Eh. Ku karubanda. Nge nzicirwe ku karubanda kugira ngo nabasigaye bameze nkanje bavuga kuri nkanje bibabere isomo. Nongeye kubasuza cyane kandi mbifurije ibihe byiza. Urwaye nkifurije gukira ndetse nawe muzima ukomeze urindwe n'Imana. Yakunda kuvuga keshi ngo umushomeri wese Imani mu mpera kazi yabari mu Rwanda ndetse na diaspora mwese ahantu muri mukamuzi neza ko muri kudepoza bikanga reka Imana ize kubisohoza muze gushima Imana muvuga uti Mana ushimwe ko hari icyo wakoze niko bimeze. Hanyuma twebwe iyo tugiye keshi turanagaruka turanagaruka kugira ngo tukomeze tuganire byanaba ngombwa tukanasesengura mu gisate cy'iyobokamana uyu munsi byifashe gute. Nitujya kure ijambo ry'Imana cyangwa se ngo tujye kure iyobokamana ahubwo tuba turi hafi cyane ibyo bintu kugira ngo tugiye twungurana ibitekerezo nk'abagenzi bagana Isiyoni. Kimwe n'umukozi w'Imana yitwa Ezekiel Rukundo subwa mbere tubanye mubona kuri cano yitwa Kiranuka TV niyo muyobozi wayo ndetse turi kumwe na Karusu TV, Intarangwa TV ndetse n'Agakiza TV show ndetse n'izindi zitandukanye ziri hano ariko turaza kuba tuguwe neza. Yesu ashimwe. Yesu nahimbaza. Amakuru. Amakuru ni meza turashima Imana. Namahoro. Namahoro. Uwiteka araturinze kandi araturagiye. Turamushimira. Yego. Abyumvise ko mba nabanje kugira gutya nkasabira abana akazi. Imana ibaha akazi kuko muri iyi minsi birakaze biranagoye. Kuko hari abari kwitabwaho. Ariko hari nabandi badakeneye kwitabwaho. Bityo rero Imana yokabyara ivuga bikaba yategeka bigakomera. Ici inkoni zamba ihereza abantu akazi mu izina rya Yesu. Ihereza abantu akazi. Hanyuma nabashinzwe ibikorwa by'urukundo. Yego. Tujya tubona hari agakundi kamwe kabara ko gufashwa gusa. Banasasibe banarebe nabo bantu kuko nabo bakeneye gufashwa. Wenda twe ntibatwiteho kuko twe turi abanyamagambo. Tuvuga ukuri. Ariko se ababa batavuze bo baraziriki. Bo baraziriki. Ariko hari abanabonye batajya barobanura ku butoni. Babano bajyana inkunga kwa muganga. Nibe nabo. Ariko abandi bo bafite amateleviziyo ashinzwe gushakira abantu inkunga. Iyo udahuje n'amarangamutima yiwe. Ntabwo agufasha kandi akereka abantu ko agira ibikorwa by'urukundo. Ariko urukundo rurobanura ku butoni ntabwo ari urukundo ruturuka ku Mana. Mu minsi yashize najyaga mbona ariko n'ubu birahari
muri gare ukabona abantu barasaba inkunga zo kujyanira abantu kwa muganga ariko mu minsi yashize ubwo nari nyemuri umuntu kwa muganga oya nabari abasabira inkunga zo kujyanira abantu kwa muganga burya nabyo mba nakurikiye amakuru yabyo nabwo ari ukubakunda no kwa ngo umwe muyo yasabye niba yasabye ibihumbi 15 abafite amafaranga yandikiwe ku munsi agomba guhembwa rero baba bari mu makampani ashinzwe ibyo bikorwa ariko bari abayasaba si ukwitanga ahubwo nabo barahembwa ariko azwi na leta bafite ibyangombwa ibyo ntago bindeba kugira ibyangombwa ni kimwe no gukora ibikorwa by'urukundo ni ikindi ariko basabiye abarwayi bakabona none se niba uri gusabira abarwayi kandi ari ubufasha kucyo ukenera guhembesha nicyo nkubaza kandi nabo ariko kazi bafite nyine urumva na kazi bariho sibyo gahagarariwe n'umuntu wagize icyo gitekerezo ashora yiwe ariko akeneye kunguka yega n'abakorana bushake bakibaze kiri nicyo najaga kuvuga ko nta bakorana bushake bakigize gute bakibaho ntibakabeshye abantu ngo ni ibikorwa by'urukundo ahubwo bajye babwiza ukuri abantu ni kampani twashyizeho zifasha abantu wenda urugero barabizi ko yenda nka Ezekiel tuvuge Ezekiel babwiye ati genda usabira abantu nta kintu uzahembwa barizi kutajyayo aho kugira ngo bagire icyo gitekerezo n'ubundi bahembwa erega hari ibikorwa byo kwitanga nese tabita yahembwaga nandi ariko abantu bameze nk'abashyira mu bikorwa ijambo ry'Imana ariko bararigoreka iyo ukurikiranye amateka tabita wumva atari muri bwa buryo yakoraga tabita akoraga mu buryo ashobora kuba yenda nawe yakwikorera ubuzima bukagenda neza ariko bari rumva mu gitondo oya inkunga buri mu gihe ntacyo ufite ntugafashe kibanze ushaka ibyo ufashisha abantu uzabone gufasha cyose wambwira ni ibiki ukubanza gufashisha urashaka gufasha abantu ubafasha mu byo nawe bagufashishije ariko ibaze icyo gikorwa ugafasha mu byo nawe bagize gute bagufashishije urutwa na Bill Gates ukora muye agahereza abantu we rero sayawe nubwo wibwira yuko ufasha abantu Imana izaguha umugisha nta mugisha uzahabwa kuko ingororano zawe uzikorera ku kanya nako kanya nyine suragira ngo nkubeshya yes hanyuma twinjiye mu kiganiro n'umundi tuza kuba tuganira byinshi bitandukanye mu biganiro umaze iminsi kuba n'ibiganiro ubona ko bigiye bikakayemo ukuntu ukoresha ukuri kwishi cyane ugaragaza ukuri kwishi abantu bakagira batari ko se Ezekiel ntakomeje kugenda akora abantu mu maso ibintu bivuga na zindi mbaraga bushingikirije wowe yuvuga ibi bintu bimwe na bimwe bikomeye benshi batinya kuvuga nta zindi mbaraga wabushingikirije ntese urumva habura imbaraga wishinjikirijeho nizihe uzikura he ngize gute nizihe uzikura imirimo nkora irampamya cyo ni icyo kibazo mbajije ni ikibazo na Yesu yabajijwe ni imbaraga ki zigutera gukora ibyo ubwo mbese muri make urashaka kumaza ngo ni imbaraga ki zigutera kuvuga ukuri yes imbaraga za Yesu nizo zinshoboza kuko nta bibiliya yanditse ko Satani ari umunyakuri ahubwo Satani ni se w'ibinyoma Yesu rero niwe se w'ukuri ukuri mvuga ngo ukomora kuri data wa twese umwana n'umwuka wera ari we Yesu Kristo yego ibiri hanze n'ubushake bw'Imana sinzifatanya nabyo ariko ibifitanye isano n'ubushake bw'Imana ibyo nzifatanya nabyo ubwo rero imbaraga zibintera ni za Yesu niwo murava mfite kuko yaba nanjye mbiterwa n'imbaraga zinda sibyo nakora ibikorwa bigendanye no gushaka izo mbaraga zinda kandi bazimpa nanjye nazigezwaho nkagira ibyo namamaza ariko kubera ko ibyarindamu yanjye nabihinduye igihombo kubwo kuronka Kristo ibyo nibyo byatumye nisunga imbaraga ze
nta yindi mbaraga nishingikirijeho nta y'umuntu ukomeye nishingikirijeho dore ko nshobora kumwishingikirijaho uyu munsi umwuka ahume kukamushiramo ubwishingizi nari mfitanye nawe bukarangiriraho nta mbaraga mfite z'ikene wabo kuko nge nkomoka mu muryango muri ya miryango bita imiryango iciriritse urikumva iri hasi nta modoka ngira nta nzu ngira muri uyu mujyi wa Kigali nange mbayemo nkodesha wayumvise yego nta makonte gira ya banka remereye ngo ndashaka abandinda cyangwa ngo mfite abamvuganira Yesu wenyine niwe murengezi w'ubugingo bwanjye buramutse aburekuye mu biganza bye bwasandara nk'ubwo n'abandi bose busandara sibyo rero izo nizo mbaraga nge nka Ezekiyeli nishingikirizaho ntazindi Ezekiyeli reka nunganire Paul hari ikibazo yarakubajije ariko nge nago ndi kucyumva cyane aragira ati mu bigano mazimi nsukora urumva nta udafite ubwoba yuko ushobora kugirirwa nabi nizihe mbaraga wishingikirijeho ese wowe urabyitegura nk'umuntu nawe umunyakuri kuko dusanzwe twuzi ko umuntu wese ugerageje kuvuga ukuri arwanya urabyumva icya mbere intambara ndwana nazo nzirebera muri comment wacyumvise hari nk'ikiganiro nakoze cyasobanuraga imikorere ya Illuminati yego mbibutse ko twatangiye episode ya mbere ubu ngo mukaya turakomereza kuri episode ya kabiri nibwo naje kubereka ifoto ya nyakwigendera Pasteur Théogène ndayibereka mbere kuko imeze mita mbereka yuko ivuga 666 kimenyetso cy'umubare wa ya nyamaswa ivugwa muri Bibiliya mita mbabwa ntuyu mugabo nawe yararokiriswe bitewe n'ibi bimenyetso mbona no mu mavideo we yiwe nshobora gukurikira mwe namwe yararokiriswe ibyo nabivuza nafite ubwoba ntanafite no gutitira kuko ndabizi neza ko uvuze ikigendanye no kuri uyu muryango ahinduka umwanzi agahinduka igicibwa ariko twe ntabwo tuzavuga ibintu bituma abantu badusingiza ngo kugira ngo tugaragare ko turi bikomerezwa ahubwo tugize amahirwe twavuga ukuri kwatuma abantu batwanga Yesu Kristo avuga ngo iki yaravuze ngo abisi nibabanga muzamenye ko babanje kunyanga muzamenye ko babanje kugira gute kunyanga rwa rwango bamwanze rwaragiye rumugeza ku rupfu baramugambanira neza urikumva rukimara kumugeza ku rupfu ari kumusaraba yahavugiye amagambo akomeye yego icyambere yaravuze ngo datu bababarire kuko batazi icyo bagize gute icyo bakora yego icyakabiri cyahabereye arabango byose bigize gute birarangiye uhera ako kanya umwenda wari ukingirije ahera cyane uhita utabukamo kabiri abahanga abatayeri bazi kudoda ntiwakoze ubutayeri niyo bakwiyambaza uri kuri level yo kudoda udutimba tw'abageni buri umuntu ugera kuri level yo kudoda agatimba k'abageni aba ari umutayeri urenze siko bimeze wowe uzi iby'igitayeri niyo bakwiyambaza uriya mwenda wari ukingirije ahera cyane ntabwo ari kuwushobora ubwo rero wacitse yego wagize gute wacitse nanjye ndi umutambyi nawe uri umutambyi nurira ni umutambyi nta mutambyi utinya undi rero urakoze cyane uvuze ku kiganiro arayikoze nk'umwe ari umbonerebye muri comment hari uwanditse ngo ndi kubasaba muzasesengura ubuhanuzi yahanuriye Pasteur Théogène nyakwigendera ibizarengaho muzame rugari nzabisobanura uwo ni nyira Pasika narakubwiye ngo nge ntago naje hano kugira ngo cyangwa ntago nahamagawe n'Imana kugira ngo nge ntinyabana
Wacyumvise? Yego. Nahamagawe kugira ngo bubwabo ubwo. Mhm. Nibumva izina Ezekiel. Yego. Batitizwe naryo. Mhm. Urukumva? Mhm. Kunyumva gusa. Bagatitira. Mhm. Sibyo? Mhm. Nakagabo gato gafite inkomoko iciriritse. Turi kugendana? Yego. Ariko mwibuka ko n'umwami wanjye ari we Yesu avuka kwa Yosefu w'umubaji ntagavuka mu banyamashuri ariko ivuka rye ryatitije Herode. Turi kugendana? Yesu Kristo avuka kwa Yosefu w'umubaji hashiriritse rwose yavukiye mu kiraro. Ariko izina rye ryatitije Herode. Kandi avutse ari umwana. Yumva ngo havutse umwami w'Abayuda ako. Bivuze ko ari abantu nawe uri gutitiza? Njewe? Eh. Nese jya muri comment. Mhm. Urebe. Hari nuwavuze ngo Imana ikurinde utazira ukuri. Uri kuvuga kuko abayobye ni benshi. Uwo ngo Imana imuhe umugisha. Eh. Ariko ndashaka hari wavuze ngo ariko ngo mwaretse. Mhm. Nyakwigendera ngo akwiruhukira. Eh. Sibyo? Reka nkubwire. Ni izina ry'Imana. Ibyo turi kuvuga aho yageze. Ntajwi ry'abazima yumva. Ibyo ni byagukora. Bityo rero nshatse kukubwira ko abibwira yuko uyu muvandimwe asakurizwa nta rusaku rw'abazima yumva ahubwo yasakurirwa n'abapfu bagenzi be bariri yirusoro. Uratandukiriye naga rugutandukiye uretse ibyo ngibyo muvuga ngo ni ukwiruhukira yarapfuye ariko mama pasteli amagambo yavugiye kumva ubwo bagiye kumusura yavuga nk'umuntu uri kubwira umuntu wumva ariya nayo ubupfu. Yesu yaravuze ngo mureke abapfu bahamba abapfu babo. Ni Yesu wabyivugiye. Gute? Sibyo? Umupfu ntajwi ry'abazima bacyumva. Dawidi yavuze amagambo. Ariko yaravuze ngo Sheri. Nega amatwi. Wabonye ko cyagikorwa tugikomeje. Ni Sheri wapfuye. Nega amatwi. Angangiye kuvuga ukuri. Maze abateguye inkota zo guca umutwe bawuce. Mhm. Sibyo? Mhm. Abategura mitingi n'utunama badutegure. Sibyo? Mhm. Haleluya ndafashirwe. Amen. Njewe muzaje mureka mbahe ukure. Mukumbe cyangwa mukureke. Kuko sinshaka ko mungaburira. Uzangabura ubishaka n'utabishaka uzarorere. Namaze kumenya n'ubundi ngororano zanyu, namaze kumenya n'ubundi byo mudushukisha n'iby'ubupfu. Twagiye. Dawidi yaravuze ngo ikuzimu ntajwi. Rihumvikanira rikuramya. Mu yandi magambo ntajwi ry'amashimwe Imana ishimirwa rihumvikanira. Kabiri Imana ni iy'abazima ntabwo ari Imana y'abapfuye. Yego? Yego. N'abantu rero n'ababazima ntabwo ari abantu b'abapfuye. Turi kugendana? Yego. Niyo mpamvu Bibiliya yavuze ngo hahirwa abapfa bapfira mu mwami. Baruhuka imiruho n'imihati. Kandi imirimo yabo. Imirimo yabo igenda igize gute ibaherekeje. Yego. Uyu muvandimwe imirimo yiwe yakoze. Niba yarapfiriye mu mwami nk'uko abantu babisingiza. Ntabwo urusaku rwa Ezekiel rwamubuza kuruhuka. Nta gukuri nshyira hanze ariko kwamubuza kuruhuka. Yego? Aramutse ataruhutse nk'uko abantu babishaka. Twamubona za kwiburanira akaba ngo muri kunsakuriza. Sauli ajya gukubaganya umuhanuzi Samweli. Kuko yarakoze ibikorwa bisakuriza Samweli. Samweli yaraje umuzimu we waraje. Haba ngo Sauli urankubaganyiriza iki? Nibwo randenganyiriza iki rwose? Nibwo
yamubwiye ati uko byabahanuzi bose narabishe none narinje kureba byibura wowe ngo nkubaze icyo Uwiteka ari kuvuga ahita amubwira ngo buryo Uwiteka yaguciye ku ngoma yego turukugendana ingoma yawe Imana yayihaye umuturanyi kakana kagaturanyi usuzugura Dawidi urikumva rero ntabwo dusakurizanya kwigendera kuki se mutibaza impamvu umuntu apfa agasigurusa kurungana gutya rw'urwijiji ku musozi kuki byo mutabyibaza niko baroko uru rusaku ruri ku musozi rwasigaye ubu mwavuga ngo zaki yari ne wateje urusaku hanyuma se niwe watumye Gerard aza akagaragaza utubari duhari niwe watumye Gerard aza akagaragaza amabeni yaguzwe Ezekiyeli niwe watumye Gerard aza akagaragaza amavurira hari buretse Ezekiyeli niwe watumye Gerard aza akagaragaza ko hari indi ndi hari yimvutse Ezekiyeli niwe watumye Gerard aza akagaragaza ko icyakuye keza kwa Theogene ari ukurya umuceri oya kawunga buretse ari ukurya umuceri na kawunga bitagira imboga gufatirwa ibyemezo by'ibiri mu mutunge kandi izina rya ari ryo riri gukoreshwa rikagira inkunga zakirwa urumva uyu nguyu inkunga ziza mu izina rye ashimishijwe no kurya kawunga n'umuceri bitagira imboga kandi abizi ko afite amakuru yuko inkunga ziri buze ziri kuza aho Ezekiyeli niwe watumye keza hamagara Sabe amubwira ikibazo gihari akamubwira tuzibeshya uzajya kuri media n'icyo wabonaga ntuzongera kukibona tuzata tugukupira inzira ubwo neza cyari uri guteza urusaku cyangwa ibiri kubavamo n'ubundi nibyo bije bituma tuvuga none seze cyari niwe wagaraga niwe wenyine ubona kwiriya foto iri muri systeme ya Illuminati Niko niwe ubuseze kera agira amagambo Ezekiyeli uzukicara hano agahanura ubuhanuzi buvuga ko umuntu wese ukodesha isengero agiye gufungirwa mbivuga ntago baduteye amabuyenga ibyo ngibyo wigirishwa ni ibiki ni ishyari ry'amaturu ufite ko zafunzwe se ko zafunzwe sizo gusa n'amatente ayanga y'abashinga bari gukora ubukwe nayo ngo nago leta yakeneye none bakeneye ko bakora ubukwe mu masare none ko zafunzwe none se urabyibuka mvuga yuko umuntu wese ukodesha urusengero atari business y'Imana ubwo yaba ari business y'Imana ari igishoro cy'Imana bifite inyungu Imana ntibihagarareho none kuki tabihagazeho nuko Imana ishaka gusenya ikinyoma rero uvuze ko nyiri urugo yapfuye ntabwo ari we ubumwishe abantu mureke tuvuge ukuri hano hari ijambo ry'Imana sibyo hano hari ijambo ry'Imana riravuze ngo yakwitegereza abantu ikisubiranira umwuka wayo no guhumeka kwayo ibyaremwe byose byapfira gushira yapfira rimwe umuntu nawe agasubira mu mukungugu wowe wandika comment izitukana zirimo ubujiji no kutumva ukuri no kuyoborwa n'amaranga mutima adafite ahashingi atakujyana mu ijuru waruzi neza yaba ari jye uri kuvuga ukuri yaba nawe uri guhangana nanjye warubizi neza ko umukungugu turindiriye twese chaka bisu numvise ngo harimo abari gukora amanama ngo yo kureba ngo uburyo ngo Ezekiyeli yakwicwa ngo cyangwa ngakajya ngo akajyanwa gereza amagerage abo bantu ni bande wimbaza bari bo bariyumva
ariko watubwira nacyo kuko nange numvise bivugwa ninde bikubwiye wimbaza uwabimbwiye hari giye nanatambuka nkumva birimo biravugwa nese nagiye kumenya uwo ari we eh bakorera he ariko ntukabaza amafuti nawe gyubanzume ubu munyabwenge umaking ibyo uri kubaza oya ariko jewe bakorera he bagira gute ushinzwe iperereza wowe nyine ndakubaza ushinzwe iperereza tugomba kumenya gatsiko kari gutegura ibi bintu buretse uzabimenya umunsi napfuye baje kunshingura oya tugomba kumenya kari mu mugambi tukaburizamo ukaburizamo so ufite imbaraga ziburiza mu mugambi bari mwitangaza makuru nabo bantu bavuga nyine wigeze wiga igisirikare hari nuwi wa ufite uzi wakoze mu rwego rw'iperereza ngo ubundi ukore reka nkubwire ndashaka kugucira umugani mu Kinyarwanda nkubwire ngo ufunze si ufungura cyo ni icyambere icya kabiri gereza zibamo amanyabyaha n'abazira ukuri nabo bashobora kuzijyamo Pete yafungwa ntabwo yafunzwe kubera ko hari icyaha yari yakoze n'abazira ubusa bacyumvise Pete afungwa ntiyafunzwe kubera ko hari icyaha yari yakoze yego ahubwo ngo yari ngo Herode yari amaze kwica Yakobo ashaka no kwiyongeza ara yari bumwice marayika w'Imana arabona marayika w'Uwiteka araza agira gute akura iminyururu ku maboko ye akingura umuryango umukozi w'Imana usumba byose aragenda iyo tubisoma muri Bibiliya twumva ari diskuru z'inkuru zitabayeho ariko muri iki gihe nibyo bintu Imana igiye gukora noneho ibyasomwe muri Bibiliya igiye kubikura mu magambo abantu bajye babibona kumugaragara uranyumva ntiyari afunze se yego none wamufunguye ninde ubuse ni ikihe cyaha washyira kuri jyewe sibyo yego cyamfungisha unteze ubusambanyi nabusimbuka unteze kurya amafaranga niwe gisambo kirya yawe kikarya nayataraya biravugwa ko ukomeje kugenda ukora mujisho uwitwa Izayi kubera byinshi kugenda umuvugaho ntabwo namukoze mujisho niwe wikoze mujisho ntabwo ari iki sibyo yataza kuza guhikaze bari abantu kandi yaza gutanga ubusobanuro bwimbitse uyu munsi nta kintu tuba turi kubivugaho icya kabiri ikosa ryabaye nuko twabibonye no murangirikane uranyumva tukongera tukabirenza amaso tukabibona no muri Biki Arena kuri Korali Shalom ntaguro twari kubura kubivugaho kandi ntabwo areza kiyeri wabivuzaho gusa sibyo ubwo nibategura ibyo bategura byose banategure nako kagwi kose ikindi rega mujye mureka gukora ibintu mumeze nk'abantu batera ubwoba abandi sibyo umuntu apfa rimwe nta muntu upfa kabiri umuntu ababara rimwe nta muntu ubabara kabiri umuntu ava amaraso rimwe nta muntu uva amaraso inshuro ebyiri sibyo icya kabiri upfuye abapfuye ariko se umuruho n'uwupfuye cyangwa n'uwusigaye ku isi tuganire umuvumo n'uwupfuye cyangwa umuvumo n'uwo umuntu usigaye ku isi ndumva umuvumo waje gukora kuri Dawidi igihe yakoraga amaraso menshi yego agiye gushaka kubakira Uwiteka inzu Imana iramubwira ngo ntiwanyubakira inzu wamenye amaraso ahubwo umwana wawe Salomo niwe uzanyubakira iki inzu none ndababaza niba kwica Ezekiyeli yego ari byo byatangiza karengane k'itorero turi kugendana niki cyabihagarika niba gufungwa kwa Ezekiyeli ari cyo cyatangiza karengane k'itorero niki cyabihagarika hari igihari Yobu yasubije amagambo akomeye umugore wiwe harimo ati mbese utekereza ko mu biganza by'Imana
havamo ibyiza gusa tukabyakira ibyiza tukananirwa kubyakira twakira ibyiza mu biganza by'Imana ibi ni biza tubijugunye ni hehe byanditse ku muntu uvuga ukuri atazarenganwa azahora afite amahoro ni hehe byanditse muri Bibiliya ubusereka babaze barukore bene data mujye mureka tuvuga ukuri ubu ndaruta Petero babambye bacuritse umutwe ubu ndaruta Yesaya bakatishije urukezo ndaruta garafu rere za kiyeri ndaruta Yeremiya wahanuraga bakamuta mu rwobo ubu ndaruta Saduraka Meshake na Abedinego bateguriye igishushanyo bakabajyana mu kibaya kitwa Dura bagategekwa bakabenyegereza itanura ry'umuriro ndashaka kukubaza uwarizimije ni wowe hari uwaricanye wigeze ugira uruhare rwo kubakura mu itanura ry'umuriro abantu bagiye bari kugusoma bibiri y'intu ninde wataye Danieli mu rwobo rw'intare ninde wamukuyeyo intare bazishonje zashonje iminsi ngahe bamutayemo se bazi yuko biri buze kugenda gute bari bazi ko bari buze gusanga zamuka canze sibyo ariko ngo marayika w'Uwiteka ubuzima bwacu nta bana babana ubuzima bwacu buri mu biganza by'isumba byose hano dusomye ijambo riravuze ngo yakwitegereza ibyaremwe byose nawe unkuriki urimo yabyitegereza ikisubiranira umwuka wayo ibyaremwe byose byapfira rimwe umuntu agasubira mu mukungugu iramutse wusubiranye gusa Rero ndibaza iby'abantu mwibwira bitandukanye n'ibyo twibwira. Sibyo? Nzibyo nibwira nzabagirira. Ntabwo ari bibi ahubwo ni byiza kugira ngo mbaremo umutima w'ibyo muzabona hanyuma. Ntabwo nahagurutse nje kwikorera. Kandi ntabwo nahagurukije ibikorwa bimpimbaza. Sinahagurukije ibinkurura igikundiro. Sinahagurukije bituma abantu bangaburira ariko ndeka kuvuga ukuri kuko ntinya gupfa harya damu papa wa yapfuye ufite imyaka ingahe imyaka 12 wabuze kubaho se nabaye harya po papa yapfuye ufite imyaka ingahe nari naravuka warutaravuka inda yari igitwizwa wabuze kubaho narakoze ubwo barashaka kunkangisha ngo ufite akana gato yagakeneye kubaho kazabaho kuko nikabaho kubwange kabaho kubw'Imana isumba bingahe byose ishatse yanyima ibyo kukagaburira uze kubasomera Matayo 16 kuva ku murongo wa 24 Matayo 16 kamitemo abasomera erega aba bantu rero bashobora kwibwira ko dutitirira imbere yabo ariko ubwo navumbuye yuko nange ndi umwe mu bari kubatitiza ahubwo nagakwiriye kubifiringa kuko nange ndakomeye ngo nabatitiza sha 20 na kangahe 16:24 maze Yesu abwira abigishwa be ati umuntu natabasha kunkurikira nashaka kunkurikira yiyange yikorere umusaraba we ankurikire kuko ushaka kurenganya ushaka kurengera ubugingo bwe azabubura ariko utita ku bugingo bwe kubwange azabubona kandi umuntu byamumarira iki gutanga ibintu byose byo mu isi niyakwa ubugingo bwe cyangwa umuntu yatanga iki
gucungura ubugingo bwe. Kuko umwana w'umuntu azazana n'abamarayika be afite ubwiza bwe, afite ubwiza bwa se, agahera ko yitura umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Ndababwira ukuri yuko muri aba bahagaze hano harimo bamwe batazapfa kugeza ubwo bazabona umwana w'umuntu aziye mu bwami, aziye mu bwami bwe. Urikumva rero twebwe ntago dupfa kuko abantu badupangiye urupfu, na nubwo dufungwa kuko abantu badupangiye kugira gute gufungwa, na nubwo tugirirwa nabi kubera ko hakozwe inama zo kutugirira nabi, na nubwo twebwe turi ibitambo bitambirwa abadayimoni ku buryo njyewe Zekiyeri natambirwa imana zabo. Kirazira kigize gute? Kirazira. None se Saduraka, Meshaki na Abedinego ntibashatse kubatambira igishushanyo cy'izahabu? Baratambwe se? Rero baratwitiranya kuko babona dusangira ibishyimbo, bakatwitiranya kuko babona tujye twirirwa mu isi nk'uko bayirirwamo. Ariko kuki udatinya umuntu uvuga ko umuntu ukodensha isengero zigiye gufungwa zigafungwa? Ukeka ko ndamutse mvuze ngo marayika w'Uwiteka, nsabye Uwiteka yohereze marayika agenda abambura umwuka mwebwe bagambanye, ntago byaba? Ubu ndashaka kubereka Ezekiyeli ninde. Bundi Ezekiyeli ninde? Hari igihe baba bakeka ko Ezekiyeli ari mwene Mugaru Innocent nkuko ni presence, ariko ndagira ngo mbihishurire mbereke Ezekiyeli uwo ari we. Ezekiyeli rira ryanjye riramutse rimanutse ryagukorera inkoni ishyushye. Hanyuma hari umuntu witwa Claude ari Mozambique yanyandikiye message arambwira ngo nzakubaze ngo uramutse upfuye wende bikanguma yuko ahantu ugiye ushobora kumva iki kintu wazicuza. Kindi arambwira ngo uramutse ufunzwe ukagera muri gereza iki kintu wazicuza. Nacyo nakwicuza nta na kimwe. Iyo upfuye urimbutse nibwo ubaho wicuza, ariko upfuye uri umwana w'ubugingo uburyamye mu gituza cya Aburahamu nakwicuza iki? Ntacyo. Mfunzwe ntabwo ari njye njyenyine waba ufunzwe. Yohana ku kirwa ipatimu yari afungiye mu miserebanya, ingona, inzoka z'inkazi, ibinyamaswa bikomeye ibyo ari byo byose. Hano mu Rwanda nta gereza n'imwe ihari ifite izo nyamaswa, sibyo? Niba umwicanyi kazungu abasha gufiringa ibyaha by'imbere y'umucamanza agasubiza ngo umupira uri imbere yawe ufate neza cyangwa ugucike ari umwicanyi, njye utari umwicanyi ninge watitizwa n'igifungo. Umwicanyi ntiyatitijwe n'igifungo, umwicanyi ntiyatitijwe no kwicwa, nuko ashobora guhabwa igihano cyo gupfa. Ntabwo itangazamakuru riri kumutitiza, njye utagize icyo nkora ninge uri butitire. Kagira ngo tukibutse ko mu mategeko y'u Rwanda nta gihano cyo gupfa kibamo, ahubwo habamo burundu y'umwihariko. Urakoze cyane. Icya kabiri, dufite itegeko riturengera ry'u Rwanda, itegeko nshinga ry'u Rwanda, nta gihano cyo gupfa kibamo. Agihano cy'urupfu kirimo, ahubwo uri kurutegura uwumva yuko nakwicwa, uwumva yuko nafungwa, reka muhe nimero yanjye ya telefone. Njye igihe cyo gupfa kwanjye nikigera ukumva yuko ndi mu biganza byawe ugomba kunyica, uzanyicire ku karubanda kugira ngo n'abandi bibabere isomo. Ku karubanda njye nzicirwe ku karubanda kugira ngo n'abasigaye bameze nkanjye bavuga ukuri nkanjye bibabere isomo. Ntuzanyice ngo ujye kubwira abantu ngo naguye ku musozi ngiye gusenga, imisozi irafunze. Sinkijyayo. Ujya ku musozi? Ku misozi sinkijyayo. Waraharetse na kamera sinkizijyanayo.
wowe uzampamagare kuri 07-68-67-66-6 nkwitabe aho wateguye gukorera icyo gikorwa mpagere ukora ibyo wateguye byose hatavuyemo na kimwe nge nzakwitaba kugira ngo nkwereke ko nge ntatitizwa n'inkubi y'umuyaga asubuhaje koko I yampamagaye se nisubitegura we aranyobewe ntanzi se arabizi kudatinya urupfu niko ntabwo nzi mese mu byukuri haruyobowe yuko iyo mpamagajwe mugeze imbere mu bwizina ni narimo kandi ture none tuba tunarebana gutya amaso ku maso niko ko twirirwana ntago munzi turakoze cyane mubona hari akantu njya mpindukaho iyo nakoze icyaha nkemera nk'icyaha iyo ntakoze icyaha ndakugana icyaha nshinja ni iki kora icyo ushaka kuko ufite ububasha mu minsi yashize ubwo twaganiraga wagaragaje ukuri cyane nanone uvuga ko atari we gusobwa n'abandi bantu batandukanye nawe wagiye uvuga mu mazina ariko bari kugenda bapfa cyangwa se bapfuye mu buryo bujya gusa kandi butunguranye kandi bakiri batoya ari kugaragaza ko hari nabo ibimenyetso bashobora ko barabikoresheje bya Illuminati Illuminati ibi bintu hari umuntu wigeze wenda ubigushureho cyangwa se ubikubwiraho wenda wabaye muri Illuminati none se urabona mfite ubwenge bukeya ku buryo ntasobanukirwa ngo menye niba mbasha kumenya iby'Imana ivuga ku bantu ubwo Imana yananirwa ite kumpishurira imikorere n'imikoreshereze ya satanike ariko umuntu ashobora kuvuga uti wenda ze cyafite umuntu mu makoro uwo ni umuntu kandi ntafite guhishurirwa nk'uko mpishurirwa ese dushyira ku rutonde ibintu Imana yagiye ivugana nanjye ikabisohoza uzitonde ntabwo ururimi rwanjye ruranyerera n'umunsi n'umwe ntabwo ruranyerera ari gihe nahanuye ubuhanuzi umwe mu bagabo bamwe asirikiriza inzandiko ngo mfungwe ngo ko ngo nahanuye ubuhanuzi bw'iterabwoba icyo gihe nisobanura n'ababwiye nti nahanuraga inzara ubu ntanze ari hari ibirayi bigeze kuri bibiri ariko ntanze ari hari aye bw'abahanuzi bw'ibigori umucara ugeze kuri bibiri atanu ariko ntanze ari hari ariko ari kuhita ubisengera nyine bikagenda nari guhitangira gute ubisengera ubuse wasengera inzara ngo nigende n'ibintu biri kugenda biza bikurura iyo nzara byongera uburakari bw'imana ubwo wasenga ngo nigende ubwo urumva hari igihari niko hari igihari cyatuma usenga ngo nibigende ibyo nahanuye gufungwa kw'insengero uribuka turi mu butayu hariya hejuru banguka ngo utabare dukoresha akana k'agahungu mvuga ko satani yacukuye imva zo mu buryo bw'umwuka n'izo mu buryo bw'umubiri kandi agiye guhera kuba pasiteri bakomeye bafite amazina aremereye yego uribuka nzamuka mu butayu ndi guhamba imva eshatu imva eshatu tuba tutahanuye ni hehe ubusa sizo ziri kubarimbura sizo zibamaze imva y'amafaranga uribuka nza n'indirimbo ivuga ngo igosora riraje nkajya kugosora yee ariko sha mwagiye mure ngo igosora riraje uribuka banyatatse muri icyo gihe ngo ni abakozi b'imana ubusa k'isengero zabo zafunzwe barajya hehe ngo bakora ibitangaza ubwo si ibitangaza bakora bitabasha kubakingira igikuba cyo gufungirwa insengero n'ibihe bitangaza niko urafata umuhanuzi wahawe ububasha n'imana agahabwa amavuta n'imana atita ku by'abana b'abantu bavuga n'ibyo bategura n'ibyo bashyira ku murongo ibyo ngibyo simbyitaho ukamwitiranya n'abandi bari bo bose
njewe naremeye abantu banshiraho kubwo kuronka Kristo ishuti zakuvuyeho sibyo uwampaga igiceri cy'ijana wanteraga inkunga hari ibyo yansabaga kugenderaho nkavuga nibyo nsabura binsaba nk'umuntu ariko siko mbisabwa nk'Imana nkemera kumuhara kugira ngo nkomeze umurongo natangiye nubwo mu byahishuwe haravuga ngo komeza icyo ufite hatagira ugutwara ikamba ryawe Satani agira strategy nyinshi nago mu kigano twakoze nakubwiye ukuntu aba bantu aba bamurikiwe ariryo ryabara twasobanuye muri aya mabara y'ubutinganyi y'amabendera y'ubutinganyi harimo ibara risobanura abamurikiwe intwaro ya mbere bakoresha niyo gufasha ibi bikorwa n'iyi miryango gukora ibikorwa by'urukundo nta numwe uhagarariwe n'Imana urimo ubwo nabwo mu ntera amabuye ntawo yaje kuvuga ko impamvu ya mbere abaguteye inkunga bose bafite izindi mbaraga bishingikirije wanteye inkunga wigeze umubona abarizwa mu muryango wo gufasha se eh nafite imiryango bibumbiyemo izingizi zitwa nginzahuke organization andi ma foundation hano mu Rwanda murayazi eh sibyo nta numwe ni imiryango ihagarariwe n'abamurikiwe haga ari umuryango umurikiwe n'Imana impamvu Bibiliya iravuga ngo ukuboko kumwe ni gutanga ukiburyo niko kagira gute ukabimenya urakoze cyane ikintu gitangiye kuri kamera si igikorwa cy'Imana ahubwo ni igikorwa kigamije kwirehereza abantu no kwizanira no kwiremera igikundiro mu ntwaro Satani akoresha akoresha iyo ngiyo yo gufasha wacyumvise kubera ko azi yuko abageragezwa n'Imana bagerageshwa ubukene Satani ntiyakora ikosa ryo kutugerageresha ubukene ahubwo ahita tugerageresha ubukire kubera ko abantu dushaka gukira no kurya ibyo tutavunikiye twirukanka twakira tukagurisha ubugingo bwacu ariko ndi mu bantu basabwe kugurisha ubugingo ndabyanga warabisabwe nise ntabisabwe umuntu akubwira ngo wakuguriye kamera yabyihorera kandi wanguriye kamera yari ari kumfasha gukora umurimo mwiza wisumba byose ni nayo mpamvu atigeze yifuza kumenyekana ngo amenywe uwari we byakozwe mu ibanga ndanamushuhuje Imana imumpera umugisha ahari yumve ko tumushuhuje mu izina rya Tagu umuntu wanyishyuriye kwiga imodoka yigeze yifuza ko bimenyekana Naguwa nyambitsi wa mayikote ntigeze yifuza ko byamenyekana Yego ngo bigaragare ko yari impaye usibye ngishora gufatwa na relaxation nkava ndashimira Imana ko yakoze igitangaza ariko nta zina ry'uwabikoze ryigeze rimenyekana None ibaze dufite abana 29 tugaburira fuka umuciwe uri turimo turakora ibikorwa byiza kugira ngo abantu babimenye mvuka w'umuceri turi imisi 3 none reka nkubaze ko hariya nawe wahawe umuceri ko wawuhawe uwawuguhaye aherutse kukuvugisha uba azi uko warazi n'uko waramutse ubwo se umuntu uzakugirira neza akakwereka ko muri inshuti yako kanya yo kugukiniraho plank ariko akagenda akaguta Gerard yarawunzani urabizi n'erese Gerard we muravugana umuntu ari kumwe kenshi arundi mvuga urakoze kuki mutubeshyesha utwo tuntu tuduhenda abana abandi nibo abandi bavuza nyine batajya bigaragaza ni plank badukiniraho rero ni ifura cyane
nabo umvasha ni prank badukiniraho turanu dutegura n'udutwiko baba bategetswe bigakorwa mu rwego rwo kugira ngo ubugingo bwacu bugurishwe rero iya gukore nka kiri akabona ntigikomeje kukurarura arabatu iyi ntagondwa kuzayigezamo wapi niyo mpamva kupa umurongo mwavuganiragaho wa mwandikira message ntazongere kwandika sabe yakwirutse iminsi ngahe kado uca kwisimbe ngaho muhamagare muhamagare yongera guhi ikiganiro ya muhamagare ago ya muhamagare none konumva bikaze ntiyoje mu rugo se kagweje frite ukarya ibyo mvuga rega mama afite ibimenyetso ngiye ntuzashake ku kumbeshya uyu munsi ongera uhamagare kucyahanganye na Fridausi yaramuriye 20 nuko byanze yuko amugeza mu kirenge yagombaga kugeramo uranyumva oya wirakara tuba turi kuganira sibyo rero ndagira ngo nkwere kuburyo ari imbaraga za satanike zitureshya kabisa nubu munyabwenge Tom Kolaze aririmbye indirimbo nzera ba shakisha imirimo ukore he kura amaboko mu mufuka urabyumva abutegera ibiganza nta sano mufitanye cha amugane wawe byuvuze nokuri nese damu karame tubwizanyije ukuri abo twatangiranye badufasha muri bwa buzima bari baracyatureba niriho reka wapi atubwizanye ukuri ntabo rwose turacyari kumwe nabo reka nguwa Paul abagufashije ku mavuta TV uracyari kumwe nabo yavuga se Paul ko bakwibye mu minsi yashize bakakwiba buri kimwe cyose kuwa babwiye bakumariye iki sabe katagarutse kandi bakwibye mujye mureka kwirirwa mubeshya beshya ba zaburi shya kitagarutse iyo babonye batabasha kukugeza iyo babonye batabasha kukugeza mu mbaraga zabo katikati baraguta wasanga mwarakoranye ukagura kamera ntugire n'igiceri kijana umuha yakumarira iki kindi twibwira yuko ngo bakize kandi baba bagira ngo tuvanga amaraso nabo tuvanga ubutunzi nabo cyokora ndagushimira kutahisemo nabi wahisemo neza uzajya ureka uhomba umuntu ari kugumane na Yesu Yesu azakuzanira undi hagura mugabo namuti ago babyoroshye kabisa nawe ninyo sibyo urayumva gari kukumva rwose muranyumva neza rero ndashaka kukubwira ngo ibi bikorwa by'abamurikiwe yabamurikiwe sunlight ibi bikorwa byabo biduhamagarira kuva kuri Kristo tugasingiza abantu yego urumva ko hari uwambajije ibya nyira pasika ni ryari nyira pasika wari bwabo nasingiza Imana nesira ni Imana abyinira ko Imana ari nyinshi arabyina none se kuyitekera ubugari umukirisi tutabasha kwihanganira ikigeragezo agahamagara Imana ngo nize iryo ubwo bugari nayo yumve urumva atari igikorwa cyo kwivumbura ku Mana ariko makuru namenye meza niko ndabona amakuru wamenye nayo iki amakuru namenye zana niyo ngiye amakuru namenye nuko birango cyari kinyoma ngo nawigeze atekeye Imana ubugari ngo yango ni tekenika yarabeshye none si Imana yarya ubugari ubundi ngo yarabeshye abantu ba abamuzi bavuze ko abeshye Imana yagaye ibishyimbo gahini yatuye
yarya ubugari bwa nyirapasika abamuzi bavuze ko abeshya oya tuganire ibishyimbo bya gahini jama wararisome ibishyimbo bya gahini yagiye gutura imana imana yarabyanze bizamuka mu ijuru bifite umwotsi w'umukara kandi witambitse ndyazamuze wakwiriye hose niho kamutse Ezekiye tu reka hano hari ijambo Mose yabwiye Uwiteka aramubwira kuva 3:13 aravuga ngo ikizamenyekanya yuko nje nawe twakugireho umugisha niki niki suko wajyana natwe bigatuma nje n'ubwoko bwa dutandukanywa n'amahanga yose aho ngaho rero ubundi njewe aho ngaho dutandukana niryo zingiro nje ngomba kugaragara nk'umuntu utandukanye cyane nibigirwa mana urabona nuko tudasoma ibyanditswe bigaragaraga ko Mose yarebaga iyi vizio yahangaha turimo umva sha abwiye ngo Uwiteka Mose yinginga Uwiteka kujyana n'Abisiraheli here kubwiza kureba ku kureba ko hari amahakurya muri kureba ibigaragara abatinganye bazaba bameze nabi abatambi bitamba bameze na ikiza suko wazo kujyana natwe ugashyira itandukaniro ryacu hamwe n'abanya hagati y'abanyamahanga ahubwo se abirirwa badutegurira utunama n'uduki eh bari bazi neza ko farawo akurikira abisiraheli bari bazi neza ko Uwiteka ari yabateguriye mbushi yo kuba yo kubamara ntihagire n'umwe usiga hariya mu mazi ntutegurira urupfu mugenzi wawe ujye utekereza kabiri ku rwo rupfu wateguye ushobora kurugwa mari uyijya kure ngo umugabo ejo bundi umugabo witwa Dawidi ngo abona ngo umufilisitiya ngo yasuzuguye abisiraheli haragati ko nka utarakebwe koko nkundira iki na muntu uzansuzugura ni imana ngiyewe ntawe bunini babanze bakebwe imbaraga zifaranga zizatuma unsuzugura ni imana imbaraga zo gukomera nsuzugurana imana amafaranga yahagaruka urupfu tubonye hari n'abantu bajya koga muri dushe bagapfiramo tukajya kuma ngarapfuye kandi afite amafaranga tubonye uzinduka mu modoka n'urugendo tukajya kumva ngo ikubiranduye umuhanda bishatse kuvuga iki ushobora guhaguruka ugiye kwica ugomba kwica oya wejya ugapfa mbere yuko umugeraho wejya kure urabona uyu mugabo witwa Steven Kanumba Steven Kanumba uramuzi wakinaga filime ya Tanzania ngo umwana w'umukobwa yaramusunitse gato batangire banyerere muri dushe no mu mapisine umwana yaramugiye ngo bemere ku imana yacu rwose yaramusunitse gato yanga yitura hasi yitapfa arugu none se ka nkubaze nyakwigendera Pasteur Théogène mbere yuko apfa ariko wa kabiri nabonanye nawe turi kuganira nanjyana ahantu yashakaga ko nagura ikibanza ngo nkusanye udufaranga njye mwishyura gake gake si kuwa kabiri yego none se mu ijoro ryo kuwa gatanu byagenze gute ko yiri uwo munsi kuwa gatatu kuwa kane nimugora akajya Uganda akirirwa iyo ngiyo Uganda ataha byagenze gute modoka yasimwurira ku wundi wa gatatu ukurikiyeho sibwo yashyingu gusa urankanga uhereye kuki ntabwo uzi icyaka kanya ariko mu cyumweru gitaha uzaburyamye ntaho uzi aba bantu rero barimo kukurwanya babongera basome muri bibiliya nta hantu bibiliya twemera ko kuri Kristo tuzahuza uhereye muri Luka 12 ku murongo wa 52 uko kuhereye none hazabaho batanu mu nzu imwe badahuje abatatu n'ababiri kandi n'ababiri n'abatatu badahuje umwana ntazahuza na se na se n'umwana ntibazahuza ntabwo tuzahuza umukobwa ntazahuza na nyina n'umukobwa we ntibazahuza umukazana ntazahuza na nyirabukwe n'umukazana ntibazahuza nuko batari ijambo icyo ribabwira mbese muri make nibaharanire kunyemeza ibyabo nanjye mparanire kubemeza iki ibyanjye noneho ni ibyanjye nibibatsinda batuze nyine kuko ubwo natsinze nibansindisha ibyabo nanjye ntuze
ariko ibyo guhanganisha impfu guhanganisha ibifu ibifungo ayo mashoka n'imihoro muri uru Rwanda rwa Kanyarwanda zekere tugana ku Rwanda rwabohowe na nyakuwa Perezida Kagame biracyakora zeke tugana ku musozo niko Kazungu yishe 12 ari mu mapingu 14 ari mu mapingu ubwo urumva uzice zakiyeri bikagenda gutyo reka nkubwire ubwizo kuri tugana ku musozo utanga message duhe message zakiyeri ese buratse gato ah zakiyeri kuri kuvuga ibintu bikomeye ese buratse gato zakiyeri uzavuga ubusuzavuga ngo yaguye ku musozi uzavuga ngo yaguye muri piscine se sinoka na uzana waje utazize kizinjya kwikoga muri zira piscine zabo ngo ndikugira nkeneye kwizimya cyaka kuri bazakugonga kungonga none se ubwo uzangonga urwo rupfu ruzitirirwa nde koko niko po ubwo urwo rupfu rwo kungonga rwo ruzitirirwa nde bageze manuka sha reka nkubwire ndamutse mpfuye muri iyi minsi urwo napfa urwo arirwo rwose muri iyi minsi ajya mwijo ntirwabura urwo rwi abo rwitirirwa byahita byigaragaza rwose kereka byibura nibashyiramo imyaga bakampa nk'imyaka 5 abantu bikaba byaravuye mu mutwe ariko muri iyi minsi uko byagenda kose ntirwabura uwo rwitirirwa kandi reka nkubwire niba hari urupfu rwavugisha abantu rukavugisha abantu kurutu rwa Theogene urwange rwo rwabavugisha kurusha Theogene yababwe njewe rwabavugisha abantu bavuga yababwe badutera comment abatera comment ni abafana babo tuvuga ariko hari abantu badukunda byukuri sibyo utanazi batazi kuryo ushobora kwisanga uhagurukiwe n'igitero wowe utabasha gusubiza inyuma kandi waruzi yuko ufite imbaraga bari bwabo n'urupfu ruhagurutsa za drone wowe niko umuhanuzi umukozi w'Imana sugaye marasura yumva wowe niko ayo marasura yumva amaraso ya Yesu yaramenetse byonyine intumwa zose zipfira gushira abantu uvuga ko akarengane karavuka abantu uvuga ko bari bari mu Illuminati cyangwa se winjiye mu no mwuka wo kumurikirwa baramutse bahuye nawe igihe wabupfuye ko bagutanzeho ntibakomerera nabi ko bagize gute ko bagutanzeho ntibakomerera none se ahubwo nge ncumbikirwa mu cyumba kimwe n'icyo bacumbitsemo hako cyangwa uzi ku rupfu rw'umukiranutsi ari akantu koroshye ari akantu Imana yorohera urupfu rw'umunyakuri yayiwe data we urupfu rwange ruzahagurutse ibizima n'abakuru 24 sibyo Imana niyo izahaguruka ku ntebe ikankora mu biganza sibyo ikambwira ati cara hano hafi y'umwami Yesu uteye ikirenge muke subwo urabona umurimo nakoze muri iki gihugu woroshye wowe nkorera Imana ninjye ngenyine wihariye kubwira abantu kuri abajura bibishaga za telefone birirwa babatubura abadiaspora ninjye waje kuri iyi mihanda ya YouTube mbabwira systeme na strategy bakoresha uyu munsi mufite utwo mubika mwisahu naraje ndakubwira ni aba bantu bakubwira ngo gutanga ibitambo gira gute ariko uyu munsi none ufite utkubika byibura wirirwaga ukora ugakorera ngingirwa abahanuzi ngingirwa abakozi b'Imana bajya ibyubaha bajya kubitamba ugahura n'umwuka w'inyatsi twagusobanuye ukuri tukubwira ukuri urasobanukirwa ubu usigaye umenya ngo nubwo ntanze mpaye uyu nandikishije ku Mana cyangwa mpaye aho ntandikishije uyu munsi wamenye kwihitiramo ikiza n'ikibi urumva nta murimo twakoze twebwe ibyo byose twabikoze twambaye ubusa tubikora dutukwa tubikora tubuzwa amahoro ababikozemo basingiza bafite amazu
kandi bafite amamodoka bagendamo twebwe turacyaraho turacyari mu bukode kandi turacyanyuzwe nibyo urumva twebwe tutarakoreye Yesu uwo Yesu ko ataguhaye inzu Yesu satanga iby'abisi ubwo nkubaje ngo katampaye inzu nahita nkubaze yo yahaye Petero Petero yamubwiye ngo iki yaramubwiye ngo ko twasize ibyacu n'abagore bacu uzatugororera iki yabasubije ngo iki tunga mikoro jamara gasubiza ajya kuvuga iryo jambo ntibyari byoroshye kuko bamwe bari batangiye gushaka gukwepa byaturutse kwije mu ryo rugiye gushyingura umubyeyi we aramubuza ati mureka abapfu babanze bahambe abapfu babo Petero aravuga ati noneho ariko bagira ngo bamukwepe yego nyine babona bikazi arangije Petero abamo mukora avuga ati none reka mwibarize yego ko twagukurikiye yaravuga ati mukiri mwisi muzakubirwa inshuri ijana z'ibyo mwasize ariko ikiruta byose muzahabwa ubugingo buhoraho urakoze Petero ko tuzi ko yabambwe acuritse umutwe ni ibihe yakubiwe akiri mwisi nuko bambwe acuritse umutwe gusa nuko yahawe ubugingo buhoraho ni ubugingo bwonyi icya kabiri bya bindi yabwirwaga akiri mwisi gukubirwa ubutumwa abantu yabwirije niho bakibwiriza uno munsi urakoze cyane hari inzu Petero yasize hano mwisi yitirirwa Petero nayo na Yesu nayo nta n'ikibanza cyane no kwivuko rya Yesu nusanga uwiswe papa wa Yesu afite ikibanza uzubimbaza urambwira ngo ukatampa inzu none se uragira ngo Yesu ntabwo akora nk'uko abamurikiwe bakora Yesu ntabwo atanga amamodoka nk'uko mwe mubitekereza hari ibiva mu biganza bya Yesu sibyo mu biganza bya Yesu byonyine iyo ubaye muri iyi si udafite gutinya habe namba ukanyurwa n'ubwo buntu abangaba birirwa bagira barara badasinzire barara mu tunama runaka yavuze bitubangamira ntibasinzira bahagaritse imitima ubwabo isira bashaririye barayafite ariko barwaye imitima barwaye amakanseri barwaye za sida barwaye ibiki birirwa ku binini birirwa ku biki wari bwabone ntonde umurongo kwa muganga njya gushaka ibinini bya sida jyewe wari bwabone njya gushaka ibinini bya kanseri wenda yikuzanira wari bwabone ndwara imitima isezerano ry'abana b'Imana uko rivuga riravuga ngo sinzabateza indwara nk'izo nateje abake abanyegiputa byo wari bwabimboneho ubundi kuki utaragwa sida kandi warasambanye sambana nawe niwe wananiye gusambana se wese kutayirwaye wumva ikibazo ubaza uyu katayirwayira ibyo arabizi se nuko yari izi neza ko uyu munsi nzabaza iryo jambo ko ntagiye gutonda ngo njye gufata ibinini bya sida yari ibizi ko iryo jambo nzaribaza ntibatireka nyimurinde kugira ngo naribaza hatazagira uboneka bati wagiye kubifata sha tidore ngo ibi bimenyetso abahirwa bishongoye sha ntago ari ukubishongoraho izo ni zimwe mu ndwara Imana iteza abanyegiputa Yes, ezekiyeli. Umunsi yatambutse isi yose ko yanduye corona. Umuntu w'umukirisitu wasenze Imana yanduye corona. Kaishani ko twagendaga cyane. Nose wagendaga gake, wasengaga gake se. Imana irabarinda mukanarirwa kuyihamya muri bya yaravuze ngo uzagira ubwoba bwo kumpamiriza mu maso y'abana babana. Nanjye nzatinya kumuhamiriza mu maso ya data na y'abamarayika bose. Uku nguko ndi guhamya iyi Imana yicaye ku ntebe y'imbabazi ibivuga ati nubwo Ezekiyeli byagenda gute nubwo byagenda gute Ezekiyeli wanjye ndamuhagarara nanapfa zapfa pfira mu mwami azaruhuka imiruho n'imihati mirimo ye izagenda imuherekeje tutazagira ngo imirimo izamerekeza ni iyingiyi yo kwirirwa ngo nagaburiye abantu icumi ngo nagaburiye iyo si yo mirimo izaherekeza umuntu kuko n'abari kuyikora bose tubona ko ari abamurikiwe abamurikiwe ushaka kumbwira ko iriya mirimo izabaherekeza se
ahubwo bazagera imbere ni ya mirimo bazagera imbere ya Yesu bakaba ati mwami mwami twagukoraga mu izina ryawe ibi byose twabihanuraga mu izina rya ati mumve imbere mwabivume mwe sinigeze ngira gute mbamenya mwabikoraga kugira ngo abantu bagire gute babahe hanyuma ngiye nshaka kugira ngo dusoze ikiganiro ariko mbere ko tugisoze abakozi b'Imana kesho musanga mugaragaza ko muri nyangamugabo nyamara kandi ahiherereye muri bivume mama mweje amagambo unyihangane Bishop Gerard yakiriye makuru ndetse nigira kuri te yahantu Pastor Theogene yarafite akabari yemwe n'ubu karacyakora agira ku modoka y'Ibe itwara amabuye n'imicanga Pastor Theogene yarafite iyo ntigeze igaragara idushinzwe kugenzura imitungo ya Theogene aburambabarira Iyi modoka y'Ibeni guzwe ejo bundi aho nyakwigendera tabanza ntacyo ndetse agera no n'amafoto yarafite agera n'ahantu Pastor Theogene afite ivuriro Theogene ntabyo afite vuga ko ari Madame Theogene ariko izina azaza kubigenzura ese ubu umuntu yapfuye ntubizi ko akomeza kwitwa runaka nyine ntabwo ari Theogene ubifite ari iryo vuriro ari nibyo ngibyo byose ni ibibonetse muri iyi minsi atabarutse yego mbese iyo umuntu atabarutse hari ababigiramo inyungu bagata batangira igikorwa cyo kwiteza imbere muri make wenda yaranabifite ariko bavuga ko yarabifite mbere yaza kuba bifite mbana yivurije ariko ntiyabigaragara nta kibazo neza ari kwivurizaho gute kandi yamaze gupfa ubundi se mwe mushinzwe iki mujya kugaragaza imitungo ya Theogene kandi ari mwebwe muri kubivuga cyangwa nyine dukomeza reka dusoze ikiganiro yego nsoreza ku cyo washakaga kumbaza icyo nashaka kukubaza reka nyikubaze ibi bintu bigaragara nuko mumaze gupfa ubundi kuki mudakiranuka mbere ubajije Theogene ubajije njyewe mbajije wowe ukiri muzima noneho kuko ukimbajije ariko mfatira ku rugero rwa nyakwigendera kubera ko ukimbajije kandi ushingiye ku bya Theogene genda ugaragaza akabari kanjye aho kari nguhaye uburenganzira sinzagutera amabuye nibyo mvuga nyine nawe wasanga ugafite genda ubigaragaze kuko gese nta muntu wigaragariza imitungo ye ku giti cye genda ubigaragaze wowe ugaragaze aho mfite intuzivuriro sibyo ratadamu nyine agira ahantu genda wowe ubigaragaze nge nguhaye uburenganzira warning naje muri uku gukora Kristo ntacyo ngira ariko nanjye mfite umungoti mfite ubutaka Imana yamaye harahana Imana yamaye ubutaka kwivuka uramutse ugize ivuriro ni byiza ariko akabarigo ni satirego abamenye Imana bazi iyo bakorera none se sinakubwiye yuko nugenzura ifoto yakoreshejwe ashyingurwa sibyo iragaragaza ikimenyetso cya 666 bisobanuye Eliminati sibyo ubwo ubundi bene nk'uwo ngo wa promoting icyo kimenyetso ubundi atagize akabari yagira iki ikibazo nkubajije yatunga iki kindi baroko none se iyo miryango kikora mu buryo bw'ibanga kandi kibidashaka ko ibintu byawe bimenyekana ubundi udashyize mu bikorwa imikoranire iri hagati yawe nabo hakora hangiza mukatubeshya rero ngo ntabwo ari njye wakubeshye nyine buretse n'abakozi bifata abandi nk'abantu babeshye uzafatanya igihanga mwangiza ngo murasenga niba mutera madamu mwangiza mukabyara abana hanze mwangiza mukabyara abana hanze byamara kumenyekana mugatangazwa ngo badakomeza gusakuza ababyeyi babo urimo uratuka abo ngabo ariko nawe mu minsi izaza igihe tuzamenya aho wayiteye ibyo ngibyo bazaba mfite uwo nasezeranye uwataraje mbere rero none se cyakoza naza akavuga yuko naciye umugore wanjye nyuma nkajya gutera inda abo bana bakagaragara ari batoya kubona nabyaye na madamu w'isezerano ubu ngubu muzamenye ko ari ikinyoma abo bajye babyemera twebwe dupfa kuba tuvuga ukuri bakakuduterera amabuye niba twaragaragaje ko hari umwana w'inzahuki bakadutera amabuye Gerard ejo bundi akaza kuvuga ngo si umwe ahubwo ni batatu nabwo agaterwa amabuye uyu munsi akaba aje avuga utubari n'amabeni n'amavuriro nabyo akaba akomeje guterwa amabuye ubwo bazi ukuri kundi uko kumeze ikihari ni uko ikinyoma gitwikirwa
ariko hari igihe gitwikururwa iyo gitwikuruwe n'Imana isumba byose murakoze Imana ibampera umugisha mfa kuba nabahaye nimero sawa reka tugushimira cyane